Nitwa Junior, abantu benshi maje kumenya, ariko uyu munsi bagarukaniye agastori kameze neza. Reka mbatere story. Hari umunsi umwe nari ndi kumwe n'umusaza, umusaza nkubita story y'ukuntu yigeze kujya mu ndege. My friend, ngo mu ndege, buriya abantu bajya mu ndege haberamo byinshi byinshi byinshi, abantu ku buryo ugenda ufite amakuru yose ahagije y'uko urugendo ruri kugenda rujya mbere. Umusaza rero yikore ambwira ati: "Buriya mu ndege uba ufite ahantu ho kwicara, umwanya wawe uwugenewe, nta wundi ugomba kuhica, ugomba kwicara uretse wowe." Ati: "Ikindi, ugenda uhabwa amabwiriza cyangwa se amatangazo agenga cyangwa se asobanura uko urugendo ruri kugenda mu ndege." Ubwo murabyumva, ndi kubwira abantu batarajya mu ndege, nubwo nanjye bwose nayigiyemo ariko igendera ku butaka. Hari imodoka zigenda nk'indege nyine, ubwo numvaga ko ari nk'iyo ngiyo niyo nagiyemo. Ariko noneho umunsi umwe ubwiye ngo umuntu uza gukenera icyo kunywa aze kutubwira, ukumva barakubwiye ngo umuntu wese uza kugira ikibazo aze kutugezaho. Ayo matangazo ngo atangwa n'umuntu uba wicaranye na pilot. Noneho umusaza akomeje kumbwira ibyo bintu, nahise ntekereza nti: noneho ibaze ugiye nko kumva nk'umusaza aravuze ngo ubu ngubu ngo turenze ku irimbi rya Rusororo, ukajya kumva ukumva barakubwiye ngo ubu turenze mu irimbi ryo mu Gatenga, ukajya kumva ukumva barakubwiye ngo ubu turenze mu irimbi ryo mu Busanza, ukajya kumva barakubwiye ati turenze mu irimbi rya naha. Nanjye mpita ntekereza, ndareba nti: ubwo si iyo ndege iri kugenda irenga amarimbi gusa, yaba iri kugana hehe? Ntekereza ko no mu minota mikeya ushobora kujya kumva irindi tangazo bakabwira ngo pilot wari utwaye indege arasaze.